Okay, mwaramutse abakurikiye Emuringo TV nk'uko nayibasezeranyije ejo bundi nabwiye ko tugiye gusubira inyuma ku muziki tugatangira step ya mbere kuko hari aho twari tumaze kugera benshi bakajya bifuza ko twabasubira inyuma bakamenya ngo twatangiye dute. Iyi rero ni piano n'ibisanzwe iyi ni peseri 710. Nabanza mbigishe settings zayo, mbigishe uburyo ki ushobora gusettinga voice, hanyuma tuze kureba amanota ya mbere uko atangira, mbese ni reason one. Hanyuma kandi unkurikiye hano kuri Emuringo TV, ukunze kandi wishimiye ibikorwa njya mbaha, amasomo y'umuziki mbaha, indirimbo za gospel mbaha, ibiganiro by'abahanzi ku giti cyabo batandukanye mbaha, nawe ngusabye inkunga yo gukanda kuri subscribe kandi ukore na share na commentary ndetse na like, kuko ibyo bitugaragariza ko mudukurikira kandi hari ikindi muba muduteyemo inkunga ku buryo umuntu atabona ikintu yabitura. Ni karibu rero. Hanyuma umupianiste cyangwa se umucuranzi wa piano iyo agiye gukwatsa piano ntabwo akanda iyi buto ya switch gusa ihite yaka. Iyi nita inaka byo iraka kwaka ko, ariko burya ntabwo aba ari we mucuranzi mwiza. Umucuranzi mwiza ni ujya gufata switch gukanda hano kuri switch kugira ngo yake, ariko akaba afite na inota rya nyuma ahangaha rihera kuri piano. Iyo arikanzeho gutya agakanda na ariya buto yatsa piano, aba abungabunze igikoresho cya piano ku buryo kidashobora kugira ikibazo. Hari igihe waba uri muri linye ifite umuriro mwinshi, wenda nka linye y'inganda, ahantu hakorerwa inganda haba hari umuriro utandukanye n'indi miriro iba ahandi hantu, bikaba bishobora kuba byatuma aka kabuto wakanze hano, aka tushe wakanze hano karayinetralize ku buryo udashobora kugira ikibazo. Ndaje ndabereka impamvu, mbereke n'itandukaniro. Ni ukuvuga ngo iyo piano uyikanze ukayikanda hano wakakiraka rwose, dore ubu ngubu iratse. Ariko mu kwaka kwawe witegereje muri tablo nta kintu kizamo, iraka bisanzwe ikamarika ubundi ugatangira kuba wacuranga. Ariko iyo uyakije wakanze no kuri switch hari akajambo kazamo kiyandikamo ngo initializing setup system. Ibyo biba bishatse kuvuga ko piano nubwo umuriro waba ugiye gukorana ari umuriro mwinshi, piano yawe nta kibi. Reka mbikore rimwe hanyuma murebe ko iryo jambo riri buhite rizamo. Urabona nkanze kuri switch ya hano, kubabona ku ibuto rihera, hanyuma ndahita nza kuri piano ahangaha natse. Noneho wowe ahangaha, noneho unkurikiye reba muri tablo uko hari buhite hamera, wenda kubera urumuri rw'iyi kamera wenda muri tubonamo ikintu kinoza, ariko wowe reba ibyo screen iduhereza piano iri kwaka. Urebe neza yaka kajambo nabwira ngo initializing system birahita biza. Wagiye itegereze. Wakabonye kariya kajambo ka initializing system setup. Kanongere nsubiremo wongere ubyitegereze neza. Kagiye guhita kaza ahantu wakabonye. Noneho reka nyatse ka nta kariho iyi buto ya hano ntayikanze, nyatse nta kariho, urebe riya jambo ntago rizamo, ntago ubu yibungabunze rero dore. Urabibona ko yatse bisanzwe nta kintu kizemo. Rero ahangaha ngiye kujya mbigisha utuntu tw'ubwenge dushobora kubungabunga igikoresho cy'umuziki, ntikigire icyo kiba kandi ku buryo bwiza.
Murakoze rero. Hanyuma ngiye kubereka uburyo ubasha kwestara ijwi ryiza ushaka gucuranga kuri piano. Kuko urugero niba wenda urugero niba nakije piano kwa kundi, umuntu umucuranzi uri professionnel agomba kwatsa piano rwose yakoze iki gikorwa. Hanyuma urumva iyo ucyatsa piano ugakora mu manota, haba harimo ijwi rya gra piano, iteka ryose uzasanga ari ijwi ryitwa gra piano zajya ribiri. Aya mapiano rero agira uburyo bwo kuvuga kuba yavugira rimwe bw'amanota cyangwa bw'amajwi left right byose kemeza gutyo. Hari amajwi rero ushobora gucuranga ukayacuranga arayo gukoresha uri kuramya Imana, arayo gukoresha uri gusirimba, arayo gukoresha mbese style zose zigira amajwi bikorana nawe urabyumva. Nk'iri ijwi rikunze gukoreshwa umuntu ari kuramya ahanini. Noneho umuntu uri gusona, hari uburyo iyo udafite pedali, pedali ni agakoresho gatuma umucuranzi acuranga akumva piano ifite ubundi buryo iri gusonamo ituje kandi imeze nk'isasiye samuhawe. Iyo udafite pedali rero uri gusona, uraza ukigira hano hino aha handitse voice control, ukaza ugakanda kuri substant, ukayikanda ikaka, ukongera ukaza ugakirikaho ukumva ukuntu iri gusona. Urumva irasona igamera nk'iriherayo iryirangura, ariko reka yagutonye ifunge umva ukuntu iri buze gusona. Urumva ihita ivuga imeze ivuga iti ceceka, kanagire nkande kuri ya buto wumva uburyo ari busona kugira ngo mwabyumvishije. Aka kantu ni uburyo bwo gusetinga voice ku buryo ishobora gusona neza mu buryo ki ubyifuza, kugira ngo mwabyumvishije. Hanyuma rero hari ubundi buryo wifuza ko niba iri gusona gutya yasonana n'irindi jwi rya kabiri. Aha uhituza hano ukaza hano, urabona hano handitse part select left hot left lower na light 1 light 2 na supper. Ni ukuvuga ngo iyi iringiri abunkajimije akagatara nanze kuri switch on mfunze, aya manota ntago yavuga, ni clavier ntiyavuga. Urabona volume ya piano singize nyikoraho, ariko kubera ko nkanze kakabuto konyine piano ntago ishobora kuvuga. Noneho rero iyo ugakanzeho piano irongera ikavuga. Hari uburyo noneho ushobora kwifuza ko iri nota nubwo riri kuvuga gutya rivugana n'irindi nota rindi rya kabiri byaba bifatanyije, uraza hano kuri switch y'iri nota ya majwi aho yarekuriye ukande kuri light 2, uvuga ngo aha ni light 1 iri gukora, urajya kuri light 2 hano ukande munsi ya light 2 ukande iyi buto nayo yake, uraje wumve ko hari buhita hagira iki aje muri iyi nota bisona kumva isazamo string rero ubwo nyine ibiri ahangaha biri hano dore ngiye. Iyo ushaka ubundi bwoko bw'amastring menshi agiye atandukanye, uraza ugatambika hino hano ukanda kuri iyi buto, ubona amastring atandukanye. Harimo nka strings principale, niyo yingiye. Noneho wakanda kuri iri ngiri, kuvuga ngo aya ma voice yose n'aya ngaya yose agenda kugira ngo ribashe kuvuga muri rimwe muri aya ngaya, ukanda ku kabuto biba byegeranye. Urabona nk'aka kegeranye kuri string, aka ngaka kegeranye kuri elo glow, nayo ni nota nako ni ijwi ry'ubundi bwoko buri mu cyiciro cya string
naha ngiye nkanda wowe nkande kuri agero umva uko nivuga uva string ariko nta gisona na string yasonye bwa yumve agwa biri gusona kimwe ni orchestra bigenda bisona mu buryo butandukanye violin abarama string asona bu string ariko asona bitandukanye na hirya yo haba hari ayandi witwaza kano ka kabuto ukamera nk'ugakaraga nk'ipine ahita haza ubundi bwoko ubu hano harandi masiri atandukanye aha icyo cyiciro tukivuyeho hanyuma tugiye kureba amanota tugiye gutangira rero nyirizina amanota nari baje gukore ku buryo WhatsApp piano buryo yatsa uyirinda umutekano mwere ku buryo ushobora gufungura amajwi mu mayira runaka agasona akavuga araye mu byiciro bingahe akavuga icyarimwe arabiri ukasettinga tuzahinda turi uburyo kigenda usettinga n'amajwi y'ubundi bwoko bitewe n'indiri mugiye gucuranga cyangwa se na studio ugiye gucuranga reka turebe isomo gato yari mito cyane nka ry'amanota turebeho isomo turebe isomo turebe isomo somo mu muziki ubundi tugira icyo bita amanota wakibaze se amanota na yahe amanota ni iki se umuziki ni iki se wabyaza umusaruro umuziki ute se umuziki wagutunga ese umuziki umarira icyo umuntu uretse kuba wanatunga umuntu atari by'amafaranga ubundi umuziki umaze iki umuziki uvura stress umuziki uvura ibintu byinshi cyane umuziki utuma umuntu adasaza umuziki buriya ni umuti mu buryo butandukanye ibyo byose tuzagenda tubireba mu cama cyano kuri Emuringo TV ndahari kandi tuzajya tubona dukorana neza turebe ibintu twese tugiye dutandukanye hanyuma rero mu muziki tugira icyo bita amanota tugira amanota arindwi ariyo do re mi fa so la si do si la so fa mi re do aya ni amanota agize umuziki hanyuma tukagira icyo bita game yuzura igizwe n'amanota atatu iyo yarenze atatu hari ubundi buryo byitwamo aho usanga umuntu avuga ngo mufatira ngo do majeur seti mfatira do majeur nevieme do majeur gutyo ibyo ngibyo abivuga mw'ubwo buryo ari amanota ari compose gutyo ariko kandi biri mu rurimi rw'igifaransa wakibaza ngo do majeur ni iyi game ya do majeur ni iyi ayindi igizwe na do na mi na sol kuko twabonye ko iyi ari do iyi ni re iyi ni mi niyo mpamvu anafite do na mi iyi tubona ko ari fa iyi tubona ko ari sol iyi tubona ko ari la iyi tubona ko ari si iyi tubona ko ari do nanone ibi itangiye kuvuga ngo niba piano iyi piano ifite icyo bita octave n'eshanu ubara octave uhereye kuri do ya mbere ufata iyindi ni octave ya mbere ugafata iyi do nanone ukongera ukaza ugafata octave kabiri ugafata iyi do nanone ukaza ugatangira ukagera hano iyi ni octave ya gatatu ukaza ukava kuri iyi do nanone ukajya kuri iyi ubwo octave enye ukava kuri iyi nanone ukajya kuri iyi ihera ubwo ni octave eshanu
izi piano ubundi muri rusange zigira ama octave atanu. Hari n'izindi noneho zigira ama octave umunani, tuzazireba nazo nzazibereka. Ubundi niyo bita synthetizer, iyi niyo bita synthetizer. Ubundi piano nyirizina ziba zirengeje ama octave atanu. Munsi wo kuwa mbere nzabereka icyo bita piano ifite ama octave atanu. Ndi hano kugira ngo tumenye umuziki mu buryo burambuye. Ubwo rero aho n'umuntu afite iyi gamme ya do majeur igizwe na do mi sol, iyo wamaze kumenya iyi nota